data na mwana na roho mutagatifu. Amina. Shalom. Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa mbere tariki ya 15 ukwezi kwa mbere 2024. Ndabifuriza icyumweru cy'umugisha. Turazirikana n'abatagatifu Remi, Mauri, Paul na Rasheli. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cya mbere cya Samueli utwa 15 murongo wa 16 kugeza kuri 23. Sauli amaze gutsinda Abamalekiki, Samueli aramubwira ati ibyo birahagije, reka nanjye nkubwire ibyo Uhoraho yamenyesheje iri joro. Sawuli aramubwira ati ngaho mbwira. Nuko Samueli aravuga ati nubwo wigaya nawe ubwawe, ese ubundi nturi umutware w'imiryango ya Isirayeli? Uhoraho yagusigiye kuba umwami wa Isirayeli. Uhoraho yakohereje ku rugamba maze arakubwira ati genda urimbure bariya Bamaleki b'abanyabyaha, ubarwanye kugeza igihe ubatsembye bose hatasigara n'umwe. None niki cyaguteye kutumvira Uhoraho? Niki cyatumye ufata iminyago maze ugakora ikidashimisha Uhoraho? Sawuli asubiza Samueli ati numva ijwi ry'Uhoraho kuko nagabye igitero aho yanyohereje, nkaza na Gagi umwami w'Abamaleki, naho Amaleki ubwayo nkayirimbura. Rubanda bafashe ku minyago iby'inyamibwa byagombaga kurimburwa ari ku matungo magufi ari no ku maremare, kugira ngo babitureho igitambo Uhoraho Imana yawe igira igare. Ariko Samueli aramubwira ati ugira ngo Uhoraho yishimira ibitambo bitwikwa n'ibindi bitambo nk'uko ashimishwa n'uwumvira amategeko ye? Oya da, kumvira biruta igitambo icyo ari cyo cyose, no kwitonda bigasumba kure ibinure bya za rugeyo. Naho kwinubira Imana kukareshya n'icyaha cyo kuraguza no kutava kwizima kukareshya n'ubupfumu. None rero kubera ko wanze kumvira amategeko y'Uhoraho, nawe yakwangiye gukomeza kuba umwami. Iyo ni ijambo ry'Imana. Umuntu arahabwa akagabirwa akibagirwa wamugabiye. Sawuli azi neza ko yabaye umwami kubera Uhoraho. None nari igihe gishize arabyibagiwe, amategeko ye atangiye kuyasuzugura, ariko kibagirwa ko Imana ishobora kumuhana. Bavandimwe, muri iyi si dufite ingero z'abantu Imana yagiriye neza ariko mu gihe gito akabyibagirwa. Wenda Imana yaguhaye kwiga utarubishoboye uriga urarangiza none warayibagiwe. Wenda Imana yaguhaye ababyeyi none ntubitaho. Wenda Imana yaguhaye abavandimwe none muriho murashwana. Wenda Imana yaguhaye akazi none urimo urakibiramo. Wenda Imana yaguhaye urugo none uriho urarusenya. Hari ibintu byinshi byiza cyane Imana idukorera tukayibagirwa, amategeko yayo tukayashyira ku ruhande. Nibyo rero byabaye kuri Sawuli. Ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Imana ntiyishimira ibitambo bitwikwa. Ugira ngo se Sawuli azareshya Uhoraho mu byo azamukangisha ngo aramuturira ibitambo binyuze mu nzira mbi? Bavandimwe, ntuzibeshye kuko Imana ntibeshyeka. Imana ntirya ruswa. Imana ni ukuri, tuyikunde mu kuri, kandi kidusaba ni ukubaha amategeko yayo, kandi amategeko yayo araryohera ku bayikunda. Ariko ku bari mu nzira yo kurimbuka, amategeko yayo arabaremerera ndetse arabasharirira. Rero mureke tugarukire Uhoraho kubahiriza amategeko ye, kuko ibihano by'abanze kumukurikira cyangwa bica amategeko ye nabyo birahari. Niwanga kumvira Imana uzibonera ibyago bikomeye, kuko Uhoraho araguhamagara akakwinginga, ariko abwira bumva
niwanga kumva uzabihanirwa kandi hari igihe utazabasha gusubira inyuma ngo wisubire. Sawuli se navuye ku bwami, erega ubwami ntibuhoraho, ubuhoraho n'ubw'Imana. Niyo mpamvu umwami tugomba kumvira wa mbere, umwami w'abami, umwami ugenga ibihugu byose n'uhoraho. Yishimira ibitambo kurusha kumwumvira, twumvira amategeko ye kandi tubitoze n'abandi. Turazirikana Zaburi ya 49, hahirwa abakurikiza amategeko y'Uhoraho. Urahirwa rero niba nawe uri mu babigerageza. Ivanjili ntagatifu yanditswe na Mariko mu 2:18-22. Umunsi umwe abigishwa ba Yohana n'abafarizayi bari basibye kurya, nuko baraza babaza Yesu bati, ni iki gituma abigishwa ba Yohana n'abafarizayi basiba kurya naho abigishwa bawe ntibasibi? Yesu arabasubiza ati, birakwiye se ko abakwe basiba kurya umwuka akiri kumwe nabo? Igihe cyose bakiri kumwe n'umukwe ntibakwiye gusiba kurya, ariko hari igihe umukwe azabavanwamo ugura bazasiba kurya kuri uwo munsi. Nta utera igitambaro gishya ku mwenda ushaje, kuko abigenje atyo igishya cyakurura igishaje, maze umwenda ukarushaho gucika. Nta n'ushyira divayi nshya mu masaho ashaje, kuko divayi yasandaza amasaho, maze divayi ikameneka n'amasaho agapfa ubusa. Ubundi divayi nshya bajye bayishyira mu masaho mashya. Univanjili ntagatifu. Bavandimwe, Yesu Kristo aduha ubwigenge. Ntabwo umuntu ashobora gukorera Yesu akorera ku bwoba, kuko ako kanaka akoze biriya bintu nanjye reka mbikore. Oya, yaduhaye umutima nama, aduha ubwigenge, aduha kwisanzura. Niyo mpamvu rero abigishwa ba Yesu bafite ubwigenge, bari kumwe n'umukwe, amamvu yo kwibabaza bari kumwe n'umukwe. Ariko n'abandi bantu mu buzima tubona bahangayitse kandi badahangayika impamvu z'ukuri. Ako uzi guhangayika kwako kanaka merewe neza, uzi guhangayika kubera kuwe n'umuntu wambaye neza, hari abantu n'ukuri bagowe, uhuye n'umuntu mu muhanda yambaye neza igifu gitangiye kukurya, uhuye n'umuntu cyangwa ubonye umuntu muturanye yatangiye kwibakira akazu uraye udasinziriye, ubonye umwana wa kanaka agiye kwiga umutima urakuriye, ubonye kanaka afite umwana agiye mu mahanga uti barankiranye. Iteka ugahora ureba ibintu bikubuza amahoro kandi bitagombye kukubuza amahoro, wagombye kwishimira ko ndateye imbere. Rero n'abafarizayi bahora bacunga Yesu, bacunga abigishwa be, babatunga agatoki, mbese bahora bashaka impamvu yo kwanduranya. Mu buzima rero jya wirinda ibintu byitwa kwanduranya. Hari abagabo banduranya mu ngo zabo, hari abagore banduranya mu ngo zabo, hari ababosi banduranya mu kazi, hari abakozi banduranya ku bandi. Dufite abantu muri sosiyete, mu maserivisi yose abantu bahora banduranya. Imana idufashe, ariko cyane cyane Imana igufashe wowe unyumva, ni ukuri ntukanduranye. Yesu Kristo aradusaba kubaho ubuzima bushya, ubuzima Imana irimo uhinduka bushya, kandi nta gishaje kiburangwamo, nta ngeso mbi zigendana n'imico myiza. Reka rero tumara amazi bavandimwe, twemere kuyoborwa na Yesu, twemere kubaho nk'uko abaho, kandi twemere ko ubuzima bushya bushoboka muri we. Uri kumwe na Yesu ntiyongera kuyoborwa n'ibishaje, ntiyongera kugenda nk'umuntu w'igisazira, ahubwo atangira kubaho binyuranye n'abandi. Reka rero duhamagare Yesu aza bidushoboze, aho tunyura, aho dukora, aho dutuye, ibyo turimo byose, tuba abantu bafite ubuzima bushya buyobowe na Kristo. Kristo rero aganze muri wowe kandi akubere Imana, nawe umubere umwana, akumurikire
kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.